Nitwa Ngarambe Aimable abantu ku itero rya munyinya mu ntara y'ubutumwa ya Nyarubuye nshuti bavandimwe mumfashe dushimira Imana ishobora byose yashoboje kurera yacu mu Rwasiyoni ikaduha amagara mazima ikaduha n'impano tukayikoresha mu bihangano by'indirimbo uyu munsi tugiye gushyira ahagaragara audio volume ya kabiri yitwa Isaha ndetse na DVD volume ya mbere yitwa Nitwita ku butumwa ndagira ngo remu dufashe dushimira Imana cyane kuko ni indirimbo nziza zikoze neza zisa neza zifite ubutumwa bwiza bukora ku mutima haba ubuhumuriza haba ubuteguza ndetse no gusubizamo ibyiringiro muri izo ndirimbo turasangamo nk'indirimbo yitwa ubushobozi bw'Imana buratangaje kandi koko buratangaje n'izindi yewe ndetse turabona amoko n'iricumbi turimo tuye gusubiza tugataha reka rero no kuba twa umwanya muremure mbakumbuze kugira ngo wese aharanire kugira ngo atunge iyi DVD kugira ngo nawe aho yaba ari hose yihereye cyangwa se ari muri rusange azadufashe kwamamaza ubutumwa bwiza nk'uko twabyifuje Imana ibidere umugisha mu izina rya Yesu turagushimye mwami Imana yacu turaguhimbaje muri aka kanya nyagasani imbaraga zawe n'urukundo rwawe nibyo bitumye tugeza muri aka kanya tugihumeka izina ryawe ryera rihabwe icyubahiro none mwami Imana yacu tukweretse ikorari mu Rwasiyoni mwami Imana yahereye kera kose nyagasani itegura indirimbo nyagasani z'ibihimbano zo kuguhimbaza tugushimiye ko wabahaye amagara mazima mwami Imana ukabaha ubushobozi nyagasani iyo atabari wowe ntacyo baba bagezeho mwami Imana ariko kubw'urukundo rwawe n'imbaraga zawe ubashoboje kugera kuri iki gikorwa cyiza cyo kuvuga ubutumwa nyagasani turagusabye ngo uzadukizanye hamwe twese tubashe kumenya iby'agakiza kawe maze natwe twese tuzagaragara imbere y'ubwiza bwawe nibyo nasabiraga rero bose nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu umucunguzi wacu amen
ufite imbaraga Mungu hanga bihaye Nabwo ritonesha Madura mwakubutone Asamagana Rasanira Yesu Nige na matangi bako mewe mijako Nesejime kingwa izigizi mihagande Nige koma ngoma imijiri nsuzo gupa Nige tene shabari mwanzira ya Yesu Nige tene shabari mwanzira ya Yesu Ku wahita kumugaraku, alumuragwa wisezerano.
nabahariye kure iwabo namwe bashimo twiyo mwigishira nimuze tutaye kwadatimbuto n'uruneke bantu waducunguye ubuyaga banyugambi mwisi no mu ijuru Yesu azabakungwa miteka bantu waducunguye ubuyaga banyugambi mwisi no mu ijuru Yesu azabakungwa miteka.
imbuto mu mutima ndetse n'ubuyenebere bizaba byaraganjijwe n'ingeso za Yesu imirimo ya kamere yose izatsindwa izasimburwa n'ingeso z'uwera. Imana dufite inshingano ikomeye yo kuburira abantu ku isi igiye guhirima. Ikigoye ni ukwambuka Yorodani ndende, ariko nabwo baye sarahari. Uwo mwambutsa mwiza ntamazamunanira, azatwambutsa twigire mu murwa Siyoni. Impapuro z'inzira zasinywe n'amaraso ye, abuzuka z'intambwe tugereyo. Itugera aho twateguriwe kuzibera, tuzaba turi kumwe n'umwami watsinze. Adutambagize Yerusalemu nziza, tuzaba turirimba Hoziyana. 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 Adutambagize Yerusalemu nziza, tuzaba turirimba Hoziyana.